Mwibukiranye neza Imana mu buzima bwanyu, mwicaze abana banyu mubibabwire, mubaganirire iyo mirimo Imana yakoze. Mubabwize ukuri ibitangaza yakoze, ayo mateka ntazibagirane, ayo mateka ntazibagirane. Mujye mubaririmbira za ndirimbo mwaririmbaga, mubasomere na bya bitabo byabayoboye. Mubabwize ukuri ibitangaza yakoze, ayo mateka ntakibagirane yemwe, ayo mateka ntakibagirane. Abisiraheli bamaze kwambuka Yorodani, Imana ibwira Yosuwa iti toranya amabuye ajye muri Yorodani batoragure amabuye 12. Abisiraheli bamaze kwambuka Yorodani, Imana ibwira Yosuwa batoranya abagabo bajye kuri Yorodani batoragure amabuye 12. Ubwo abana banyu babaza bati ibi ni ibiki? Muzababwire muti amazi ya Yorodani yatandukaniye imbere y'isanduku y'Uwiteka tubireba. Muzababwire bya mana mwabonye nijoro, muzababwire ya mana mwabonye ku manywa. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge iyo mirimo, ayo mateka ntakibagirane, ayo mateka ntakibagirane. Abisiraheli bamaze kwambuka Yorodani, Imana ibwira Yosuwa iti atoranya abagabo bajye kuri Yorodani batoragure amabuye 12. Ubwo abana banyu babaza bati ibi ni ibiki? Muzababwire muti amazi ya Yorodani yatandukaniye imbere y'isanduku y'Uwiteka. Muzababwire ya mana mwabonye nijoro, muzababwire ya mana mwabonye ku manywa. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge iyo mirimo, ayo mateka ntakibagirane, ayo mateka ntakibagirane. Muzababwire Imana mwabonye nijoro, muzababwire Imana mwabonye ku manywa. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge gukomera kwayo, ayo mateka ntakibagirane. Muzababwire Imana mwabonye mu bikomeye, muzababwire Imana mwabonye mu ntambara yo. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge gukomera kwayo, ayo mateka ntakibagirane. Muzababwire Imana mwabonye murokoka, muzababwire Imana mwabonye muri iryo joro, yemwe ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge iyo mirimo, ayo mateka ntakibagirane. Muzababwire Imana mwabonye muri amashyamba, muzababwire Imana yabarwaniriye ku manywa cya gihe. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge iyo mirimo, ayo mateka, ayo mateka ntakibagirane, yemwe ayo mateka ntakibagirane. Haleluya, Amen, amen, Haleluya. haleluya, Yesu Amen. ushimwe, haleluya. Ayo mateka, ayo mateka ntakibagirane, yemwe ayo mateka ntakibagirane. Muzababwire Imana yagabuye nta byo kurya bihari, muzababwire Imana yatabaye abanzi bagose cya gihe. Ba Miriyamu ntimuzaceceke, muzavuge gukomera kwayo, ayo mateka ntakibagirane. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Umuntu umwe ubwiye ko ngiye gushimira Imana nyuma yaho mpuye n'ibigeragezo, yo ibaza niba afite ubwenge muri njye, nyamara nanjye byarangoye kwiyumvisha ko nkwiriye gushima. Ariko nyuma nza kwitegereza nsanga hariho byinshi byatuma nshima Imana, biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, naho twaba tunyura mu bigeragezo, hari byinshi byatuma dushima. Yo nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe, birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima, Imana ibifitiye ibisubizo. Amen. Ibigeragezo nk'ibi byahozeho no muri bya bihe by'abakurambere, nyamara hagiye haboneka abagabo barinze kwizera kwabo muri byose. Turaba Imana ibihe byose, ntabwo turabacu ngo twigenge, twaba bazima twaba dupfuye turabayo, nta kindi tuzi keretse gushima. Twaba bazima twaba dupfuye turabayo. yayo nta kindi tuzi keretse gushima. Ibigeragezo nk'ibi byose byahozeho no muri cya gihe cy'abasogokuruza, nyamara hagiye haboneka abagabo barinze kwizera kwabo muri byose. Nshuti, turaba Imana ibihe byose, ntabwo turabacu ngo twigenge, twaba bazima twaba dupfuye turabayo, nta kindi tuzi keretse gushima. Twaba bazima twaba dupfuye turabayo, nta kindi tuzi keretse gushima. Mana, nzagushimisha umutima wanjye, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe, nzavuga ineza wangiriye. Mana we, bya bihe byari bikomeye warabihinduye. Mana we, imbere yacu hari hacuze umwijima w'icuraburindi, hirya no hino we nta nzira yariho yo gutabarwa. Mana we, waje nk'umurabyo uradutabara. Biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima, naho twaba tunyura mu bigeragezo, hari byinshi byatuma dushima. Haleluya, haleluya, amen. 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 Amen.